Ndabasuhuje, nitwa Celine Uwera, nkaba nkunda amakuru ajyanye n'ubuzima, nkaba nariyemeje rero kubaganiriza ku ngingo zijyanye n'ubuzima, akaba ariyo mpamvu nashyizeho runo rubuga kugira ngo twese hamwe dusangire amakuru ajyanye n'ubuzima, ingingo nyinshi zitandukanye, indwara, ubutabazi, kwita ku barwayi, ingingo zose zijyanye no kurengera amagara. Uti ibyo byaturutse hehe? Ibyo byaturutse yuko uko umuntu agenda akura abona yuko agaciro gakomeye ari ubuzima bwacu, ari ubwacu, ari ubw'abatukomokaho ndetse n'ababyeyi bacu, abavandimwe muri rusange. Hanyuma rero byatumye nkora amahugurwa ajyanye no kwita ku bantu, ajyanye no kwita ku bantu mu buzima bwa buri munsi no kubafasha mu bitandukanye, ndetse no mu buzima busanzwe akaba ariko kazi ka buri munsi nkora. Ubwo rero niyo mpamvu niyemeje gusangiza ubwo bumenyi nagiye mpakura hirya no hino, haba muri experience y'akazi kanjye cyangwa se mu byo nize cyangwa mu byo ngenda nsoma, nkavuga nti biriya bifite abo byagirira akamaro. Ntabwo ndi ku rwego rwo hejuru, ntabwo ndi umudogiteri, ariko rero njyewe nawe hari ibyo dushobora gusangira kandi byagirira akamaro ka buri munsi, kuko ndazirikana yuko hari abantu benshi batabasha gusoma igitabo, dore ko akenshi biba bikoze mu ndimi z'amahanga ngo bacyumve bagisobanukirwe. Hari abatabasha gusoma Icyongereza, Igifaransa cyangwa ngo bumve filime runaka ngo babe bayigira. Niyo mpamvu nahisemo kubikora mu rurimi rw'Ikinyarwanda, icyo bose bumva, kugira ngo twese tugire amakuru yadufasha mu buzima busanzwe. Simvuze yuko ari ubwa mbere amakuru ngiye nzajya mvugira aha ngaha ari ubwa mbere, ari ngiye ubushakashatsi, amenshi nzajya nyakura mu bitabo, wenda hari n'abandi bayavuze, ariko burya iyo bibaye biba byiza bisubiwemo, biba byiza kandi bisangiwe. Nkaba rero ari muri urwo rwego nzajya mvuga ku ngingo nyinshi zitandukanye, cyane cyane ingingo zibandwaho cyangwa izindi ngingo zafasha abantu mu kurengera amagara ndetse no kuyabungabunga, ayacu ubwacu, ay'abo tubana, ay'abana batoya, abageze mu zabukuru n'abandi bose badukeneye. Murakoze rero, mugire amahoro. Njyewe nitwa Celine, turatubonera kuri runo rubuga rwa Ntayorwa. Murakoze, mugire amahoro. Nkaba ngusabye rero kubana natwe muri iyi gahunda, aho tuzajya tuganira ku ngingo nyinshi zitandukanye, n'ibitekerezo muzagenda muduha, cyangwa ibibazo muzajya mubaza bizajya bidufasha kuzagenda tubagezaho ingingo zibashimisha. Nkaba niba wumva byagushimishije, nkaba gusaba gukanda like na subscribe, ndetse mugakora na sharing ku bantu mwumva byagirira akamaro. Murakoze.